Yarimu Albert TV official. Kwiga warize kumaze giye we yabwo numvaga ntabwo bafite kuberaho nari mfite ubwoba muri sirikulasiyo ako se wakati akabazo kamatsiko wakati hamwe wabyica ubushize oya banjanye kuri ntuze kuri iya ntuze araharugumya hari igihe ndakundanye ngo nkwigishe nawe narize uvuye heza Hamya yuko ariko bwagutsinze ubushitsi nabwo burimo uyu munsi wari wisize insenda parikingi niko nabyo babikoze ndeba dore ko byasaga nk'aho usigaye mu kibuga kubera kuba wenda wakoraga bandika ku ruhande kubera ikibazo nyine cyo kuba wari ufite kode ariko amarisite utarimo kuboneka icyo nshima rwose ni uko wabonye ko sirikulasiyo n'ubuhamya uza bagenzi bawe ngira ngo abantu badukurikira sirikulasiyo zo muri iyi minsi nagiye nshyiraho wabonye ko nizo twagendanye kuva Nyabugogo kugera no si urugendo rurerure wabonye ari utarimo isomo rikomeye wambwiye yuko kandi nawe urimo batangiye biga badahereye muri sirikulasiyo none rero utanga inama ku banyeshuri batangira kwiga bagahera mu byo mu kibuga ubona ari byo bikwiye bibaye byiza bajya bahera muri sirikulasiyo none se ubu kategori B urayibonye kuri iyi tariki ya gatandatu si byo ufite intego zo kuzakora n'izindi uzakora nk'iyi akabazo k'amatsiko uzakora izihe bwira zose nzazishaka rero reka ngushimire ngutume no kuri uriya mugabo wakoreye ukajya uzinduka kino gihe cyose si byo uriya mugabo uzakomeze kumwubaha cyane kuko ni umugabo w'intwari umaranye igihe kinini nkuzanijoro uzi ko nkunda kwigisha ntebya ntujya mvuga n'umugabo azakwirukanamo kabyara amasaha wakabaye wenda gukeneye simbizi
twabaga turimo duranya ahubwo twibukiranye ko harya bavaga kagugu nibatsinda nibatsinda so burya nibatsinda none se abantu bavuga ngo hari abantu bamamagara bati nyamara twabonye wigisha neza atari ko ngo ukora kora ntitwagira kandi binashoboka wenda ko bakurusha mikoro ariko we wagize ubutwari bwo kumara iminsi hamya kurenga 20 n'indi mike rwose irimo kubibona uzana uruveje uvuye ibatsinda aba bantu bavuga ngo ahantu ni kure wabanama ahantu habakura igikintu gishaka igishyiraho umwete aha ndagushimiye rero kandi ubwo aho wabonye ubumenyi yacu no yacu nyine ubwo uzakomeza kwisangiza abagenzi bawe ubwo nungutse undi muryango rwa rubuga se ko harimo abarimo bakunyishyuza aba nta nimero ya mbona kuri WhatsApp ntazi uburyo bisoma muraza kunyandikira ngo ushyire ku rubuga rumwe n'abagenzi bawe bari bagusize bari baragusize muri iyi minsi bakobwa urabibuka basuhuze rogira busuhuza muri bariya bantu wibuka kandi ntakira abagera uribuka ndi abasuhuza bose abatuziranye ni bande nabande nta n'amazina na make kahita suramuze ndamuzi wa mukobwa we watwigika kobwa uramuzi wa mugabo ugeze kugonga ikona mwibuka nawe domina se kutamuvuga ari niga yawe domina niwe okay yamuhenga abiyambere waduhamagariyemo turimo dukora ikiganiro abiyambere we ndimo ndaganira na wa mubyeyi aratsinze rwose arimo avuga ati ndasuhuza abantu twiganye wa mama rwose baratsinze aka kanya arimo arakumva turimo turaganira ubwo mu eferestanse yo kandi uzabibona nawe turebere turareba ko zakozwe uraza kunyohereza indangamuntu nta kibazo urakoze cyane rero ndagushimiye ugira ibihe byiza reka dukomeze inshingano nigishe n'abandi hajya atazakora ejo uramubona inyuma uwo mu jene n'umushyitsi uvuye za Kicukiro reka njye kuba ntyaza naje ngusereza mu gitondo mbane nawe ugiye kunsiga nawe urasize koko ariko wakoze banampaye ariko uyu munsi watwaye neza wibuka ko naguhaye amanota ni uyu munsi watwaye sirikirasiyo isobanutse siko byagenze rwose ukomereze kandi uzazamura ubumenyi ntuzicare niba ufite ubushobozi bwo kugura imodoka tugende uyigure kibona perimitwari cyangwa se ukomeze ushake metiza kugira ngo urusheho kugenda neza hasigaye abadukurikira bose bakomeze kugira ibihe byiza sawa ikirere kimeze gutya mama aragisa neza ariko ku magara y'abantu ubona atari sa I am not sure. Iyo mani ikinyote ikirako kwikantura hano nsira nawe mani ikinyote yari kandagira umuriro we kandagira karakara ahita duhita dutera kandagira Tere kiri bukate
nureba urye bigimba muri korosi ryarugo Сазы каранди, брать и там рибуне, и теребуне, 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 и